Ndizera ko meze neza abadukurikiye kuri channel cha Smart Application Group. Nk'ibisanzwe rero dusanzwe tubagezaho amakuru ajyanye n'ama scholarship ndetse n'amahirwe y'akazi yabonetse. Uyu munsi rero tukaba tubazaniye imyanya y'akazi igera kuri 3 y'ubu office caretaker biri gutangwa mu kigo cya Rising the Village. Imyanya rero akaba ari imyanya yo gukorera mu turere mu bice bitatu harimo Kigali, Nyabihu, Ngororero. Akaba ari akazi ko gukora full time. Imyanya rero tukaba tugiye kurebera hamwe uburyo bwo kwa applyinga ndetse n'icyo umuntu azaba akora ku imyanya. Tugende tureba akantu ku kandi. Icyo usabwa rero ni ukureba iyi video paka yose irangiye, ubundi ugasobanukirwa akantu ku kandi, icyo uzaba wahawe aka kazi, icyo azakora ndetse n'uburyo bwo kuka applyinga paka byose birangiye. Kora subscribe kugira ngo n'ubutaha video tuza uploadinga ujye ubibona, noneho tubwire no muri comment icyo ubona twakubwiraho. Nk'uko mubibona rero aka kazi hano basobanuye uko kazajya gakorwamo ndetse n'iki kigo katurebera hamwe ese ni ikigo gikora iki, kimeze ute. Iyi Rising the Village rero ni umuryango mpuzamahanga w'iterambere wanditswe nk'umuryango w'ubugiraneza, ukaba ufite intego yo kurandura ubukene bukabije muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Uyu muryango rero ukaba ukomeje kugenda waguka, ukaba ufite abakozi bagera kuri 350 mu bihugu byo muri Afurika, ndetse ikaba ifite n'abandi bantu 15 bakorera muri Amerika. Rero mu buryo bwo kuzamura ubukungu n'iterambere bakaba bari gutanga n'akazi ku office caretaker, ubwo ni office zabo. Ubu bakaba bamaze gufasha abantu barenga miliyoni muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Rero aka kazi rero umuntu wahawe aka kazi ikintu azaba ashinzwe harimo nk'umukozi nyine uzaba ushinzwe kwita ku biro byabo, azaba ashinzwe gukoramo amasuku, gutunganya no kubungabunga ibiro muri rusange, azaba afasha abakozi n'abashitsi mu kubacumbikira neza, hospitality, gucunga ibikoresho bikenerwa no kwemeza ko ibiro bikora neza. Inshingano harimo gusukura ibice byose by'ibiro no kwemeza ko isuku imeze neza no guhanagura ivumbi, ibintu nk'ibyo, no gutegura icyayi cy'abakozi n'abashitsi mu nama cyangwa se n'amahugurwa bagiye bategura, no gufasha mu gutegura amafunguro y'abakozi, kwemeza ko habaho isuku rusange deep cleaning muri buri cyumweru. Ibi ni bimwe azaba ashinzwe. Gusaba ibikoresho byo mu gikoni, kwemeza ko amategeko y'ubuzima n'umutekano wubahirizwa. Ibi byose nibyo azaba ashinzwe. Rero tukaba tugiye kurebera hamwe uburyo bwo kwa applyingamo. Skills noneho zisabwa no kuba ufite ubumenyi muri English. Ese uzi English ni byiza cyane, byagufasha. Tugiye kurebera hamwe uburyo bwo kwa applyinga. Murabibona ko no kuri document bagiye babishyiraho, ubona ko ni document batanze bagiye bayishyiraho. Icyo usabwa no ku bantu basoje O level cyangwa se P6 baremerewe kwa applyinga rwose. Urumva ko nta umwanya udasaba amashuri menshi cyangwa se ibintu byinshi cyane. Rero kwa applyinga ni ukuza aha muri iyi document turimo gukoraho, ni ukuza aha hejuru turaza gusigamo link muri description no muri comment ya mbere. Muraza kwa applyinga, muraza guhita mubibona, muraza kuyisigaho ihita ikugiza aho kwa applyinga k'uyu mwanya. Baba bari hano ni uguhitwa ku ijambo ryanditseho apply to position, ubundi ukaza aha ugikanda hariya bazahita bakugeza aha, noneho
ukaza hano, aha ushyiramo amazina yawe, email address yawe, ugashyiraho nimero yawe ya telefone, aho ukavivura ko nimero yawe ubyemeye ko izajya yakira amakuru aturutse muri Rising the Village, ukahavivura noneho ugashyiraho aderesi yawe ubwo ni akarere utuyemo n'umurenge byaba byiza, no aha ngaha ugashyiraho umushahara wawe wifuza ukawemeza, noneho hano ugaselectinga niba ari ku isaha, ari ku cyumweru, ari ku kwezi cyangwa ku mwaka, ubwo ni umushahara wahisemo. Aha ngaha ugahitamo location, ubwo location ihari ni Kigali, Nyabihu na Ngororero. Ahakurikiyeho ni ugushyiraho experience yawe, uza kuri add position, iyo ugeze hano hano wandikamo izina rya company wakoreye, icyo wari ushinzwe, noneho ugasobanurira muri makeya icyo wakoraga, hano ugashyiraho igihe watangiriye, itariki n'ukwezi, urugero dushyizemo wenda iya mbere, hano ugashyiraho wenda ukwezi kwa kane wenda 2023, tugashyira n'aha ngaha ukavuga ko wasoje wenda 20 z'ukwa gatanu wenda 2025, waba ufite n'indi experience nayo ukayongeraho gutyo. Aha ngaha kuri education nabyo wongeraho, ugashyiraho ishuri wizeho, icyo wize, ukavuga no muri summary uko waperformingaga wenda cyangwa n'ibindi waba warahakoze, ugashyiraho igihe watangiriye n'igihe wasoreje, haba hari n'ubundi bumenyi n'indi shuri ukabyongeraho nabyo aha kuri add education, ugenda ubyongera. Hano ugashyiraho experience yawe muri makeya, ukayidescribinga muri makeya, noneho ugashyiraho cover letter yawe, ukandika ibaruwa yawe usaba akazi. Dore aho gushyira CV aba ari aha hejuru, aha kuri upload resume, urahakanda noneho bagahita bakugeza muri folder yawe, ukaza guhitamo document yawe, ubundi ukayishyiramo, umara kuyaplodinga byose umaze kubigenza neza, ugahita uza hano kuri submit application, ubundi ugakora submit, application yawe ikaba irarangiye. Rero niba wifuza ko tugufasha gukora CV cyangwa se tukagufasha no muri application, turaza gusiga link ikugeza muri groupe tubereye admin, mwaza guhita mutwandikira, ndetse na link yo kwa applyingaho turaza kubisiga hamwe, niyo link yo kugeza muri groupe, kugira ababibashije baze guhita babikora bigende neza. Ubwira n'ikindi kibazo bwaraza kutubwira muri comment, turaza guhita tumusubiza. Kore subscribe kugira ngo n'ubutaha video yose uzajya twaploadinga mujye muhita muyibona mu ba mbere, ubundi amakuru mujye muyafite musangize n'abandi, na comment bikenewe kugira ngo tubwire uko ibintu bimeze.